Cyawe kiba gifitemo utugambo n'ubundi. Nakubwemo. Yego, umubyeyi w'umuntu. Kera banza. Usanga ari ibindi, ndamuha nyina uko byatangiye. Nayiki. Nayiki. Karame, papa. Sha. Umaze kwicuza, mbabona umaze kwicuza, umaze kubyimba, eh? Reka ye. Ariko maze igihe nanywa n'agacupa. Mbavu zabaye mbavu. None se nta kintu mama yawe yabagusigiye njye kunywera agacupa, eh? Nawe urakabye. Mama arazajya akorera icyabiri cyo yahinze, noneho uzi unyake ngo ugiye kunywa inzoga, maze nanjye no guhaha nsanga bitanavamo, ndacyihorera. Ubu ntabwo wandwanaho koko nk'umuntu nka siko. Zajya ubyuka uryamye, ubuze kwirirwa waka amafaranga. Ako kantu ni kabi. Wawe urarengereye, uri muransesereza sha, urarengereye. Aha. Cyana. Mva. Ugume ku rugo. Ngiye kuba ndyamye. Ako papa, waretse nkajya gusura akavuyo? Usura ibiki? Usura ibiki? Ndavuze ngo none uva ahangaha niba uri umugabo. Sha. Aha, nubundi nakubeshyaga. Uko ubizi se, rwo nkunda gusurana ku manywa? Ubundi ko saa 6 zarenze, none se nawe njya kumara yiki? Ubundi ubu barangije kurya, kandi ko rwa rusaza rwaryamye, ziko rwaryamye. Ikintu ngiye kwita nkora ubu ngubu, kamite njya kwisurira akavuyo. Hano nakubuze. Eh, bite se shakado? Cyiza. Hari akantu nagira ngo nkwisabire. Reka ye. Kagakisi. Shaka nyine kumuha uruhushya ngo ujye gukina umupira. Umupira? Umupira se ejo bundi naguhawe uruhushya. Waragiye, waratinze. Ubundi wari urimo uramara iki? Nyine kubera ko nyine hari agakipe ko Oya, icyo nshaka kumva, wamaraga iki? Nari nkiri gukina. Uruhushya ngiye ku rugo, ariko saa 8:45 n'amasegonda, iminota saa 8:45 n'amasegonda 48. Ubu ngezeho n'amaserise. Oya, ntabwo nakugenda, genda ihute, ubanguke. Yanjye vipi se mwabintu? Cyane neza, ndagasa. Biriya biriro mwabibonye bite se? Eh, nimugoroba nari ndi amasikwingi ya danger man, nari imeze nabi. Yari danger. Salama, sawa sa. Ni sawa. Gusa muba muri mu biki? Tuba turimo turazitatura gi. Nkanjye kanicara nyine mu ndasire. Urasiraho. Mwana, ubu nanjye mba mvuye mu rugo nsabye uruhushya umusaza, nari ngiye gukina umupira hariya hirya. Hano se hariya hirya hano ni ku kibuga wikanze? Kugira ibintu intambara. Wumva agapeta urugambo kaba gafite me. Gabanya urugambo, petit, gabanya urugambo, ujye aho wari ugiye. Nari. Urasi kavuyora, kavuyo, kavuyo. Yes, taichi. Eh, salama, salama. Sawa. Eh, meze bite se? Sawa. Hari muri mu biki se? Nabonaga mwakoze nyine inama, mwari muri mu biki? Turimo nyine turatera utuntu tw'udusitori. Nanjye mbatemo se? Agira inkuru. Dutemo. Dutemo wawe. Ati muzi ibintu byambaye igihe nagiye gusura mukecuru muri Tanzania se? Ati ngere mu nzira mbe mbore mbiransi mbere y'ubwati nta mayeri ifite ko ndabunyiriyeho ibi mayeri ifuti ingeze imbere ibimbwiye ati ngaho rero vamo, dore bukwiriyeho n'ubundi natwe ntabwo twakugenda. Rero ninjiye mu irimbi. Reka ye. Mbe naho mbansabyemo icumbi, bukeye bwaho ndakomeza, nabonye ngerayo wakira. Si urumva ibyanjye biba bitababaje? Ati igipeti ntabwo kiba kikina man, wacyana urimo urabeshya ndi hano. Turi gudutamo neza cyane, birako sinagushonesha. Igipeti man kiba kikina ariko. Wapi man, njye ntago aho ngaho njye ngeraho gukina, wapi. Ndi wowe bakwita mana, njye banyita cyangwa se wowe bakwita guki? Kunyita gitangiye kutumenyera men. N'umupeti waba Ah, batajya igipeti barumva twebwe. umuco. Niko sha. Nakubwiye ngo iki? Nsigare ku Nakubwiye ngo iki? Igipeti man cyawe kiba gifitemo utugambo n'ubundi. Nakubwiye ngo iki? Yego, umubyeyi w'umuntu. Kera banza ukiri hasi. Kera hasi. Nakubwiye ngo iki? Ahangaha ni mu rugo nagusize. Aha ni mu rugo nagusize. Unyaragaze. Oya, oya. Uzane mu rugo bwawe. Ni ukwibara Nawe gusa. utazi kwiburamo watutukwera. Eh, agiye kuneza barara ashaka kugenda. Yohana, tugende. Nyura rusaza man. Ubonye jido wagira ngo ni Rambo. Natwe haba gatoya tuba dukwiswe haruna. Waba umurwana gushota me. Banza urebe igihe naguhera uruhushya. Ibi ngibi muri kumwe, iki ngiki ni iki? Biriya ni ibiki? Ibi ngibi ni ibiki? Imvura Ngwino. wayigenga. Tugende tujye kubikemura, tugende. Ako wakintu uziraniga. Ziriya biriya bipeti barimo biduteza ibisaza by'iki gihe man, uziko byakura buriza bikaba. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se, bikagera ku mutwe. Bikasaza.